Mwaramutse abakirisitu, mwaramutse ku izina rya Rukora Comedy. Yego, rero tugiye guhita dusoma mu murongo w'6000, aravuga ngo abizera bose. Iri ni ijambo turi gusoma muri Luka, haturutse Rukara Comedy. Abizera Rukara mwese muzajya, nimwizera muzajya mu muriro uhita uzima ako kanya. Haleluya, haleluya. Aha noneho ndumva bamamagaye gatoya. Allo, yego pasiteri, ndaje. Ndumva bamamagaye gatoya, sibyo? Ndaje mwe rwose mutera Rukara Comedy imani. Mukomeze, mukomeze muzamure. Ndaje, ndaje. Bimeze bite, bimeze bite? Ni neza, ni neza. Noneho akantu wasigeze ni danger. Ni gani tu? Ariko rero icyo menye rero Gusa pasiteri, nawe waje gusenga. Erega natwe tugira inyota nubwo bwose uba utabizi, ariko se wakambaye kose. Umupasiteri niwe ugomba kwigisha inzoga karimbi, ni wowe uzi. None se nyine, ariko natwe tugira inyota neza, ukeka ko iyo umubiri twebwe utagira igihe nyine ukuma. Ahubwo rero kanongere Hafi utancura. nikoze mu rusengero, ndaje. Ndaba nkafite. Ehe, noneho mwagiye mwakubise Rukara Comedy. Haleluya, haleluya. Ariko rero mukomeze, ndaje, hari akantu nibagiwe Bibiliya, ndaje. Kari kuguma asohoka asohoka mu kanya agiye kureba ikintu. Nanjye ntanamuketse. Nawe namuketse. Namuketse rwose, uriya wasaga niba naratugambaniye, ujya kumufata rwose. Nawe se pasi? Nawe pasi. Ibi wabikora? Reka nanjye mba mfite n'inyota. Apasi rwose turitange twigendere, ntabwo. Nawe noneho inyoka zakwigisha ijambo ry'Imana. Uzajya mu.